Amakuru se? Kaboro, urongeye uraje? Sha, ndaje pe. Ayicara. Ndaje noneho ikinzanye. Sha, ni ukubwira Imana, nje kukubwira ikintu Mana. Noneho dore igihe nagiriye amasoni n'iki n'iki. Nje kukubwira ikintu, noneho birangirire rimwe. Hasi, ikintu ugiye kumbwira ni iki? Rero ikintu kinzanye hano ubu ngubu, nje kukubwira yuko noneho nkukunda by'ukuri. Nje kukubwira ko nkukunda. Urankunda cyane by'ukuri, Kaboro? Koko noneho papa agusanze hano, noneho yakwica. Sha, numvaga umutima uteratera ukumbaza, niyo mpamvu nje ntimutunguye. Se Kaboro, urankunda koko kurusha ibiryo? Ndakubwiye ngo niyo namara iminsi 2 ntarya, njyewe ntago ibiryo, njyewe ntago ntarya, ariko icya mbere ni wowe, nkuhoza ku mutima iminsi yose. Musore. Musore, bite byawe hano koko? Ni byiza. Nyamuko, ngaho mbwira rero, ibi ni ibiki koko? N'abasore b'iyi minsi, ariko ndarumbije, ndarumbije, ndarumbije. Mbe ndi mu nzu, nurangiza uzane abasore ahangaha. Aba basore ntabwo bazi ibyo bakora hanze ahangaha, ntabwo bizi. Aka gasore urimo kuzana ahangaha, tangira umanike akaguru, ejo nzajya kubona mbona unzaniye umwana ahangaha, n'ibibazo mba nifitiye. Ndi mu nzu, njya nicariye mu nzu, ninsohoka hanze nze nsange uri kumwe n'abasore hano. Ariko narumiwe we. Mbega umukobwa! Abasore bari hano hanze we ntabwo bazi ibyo barimo gukora, ntabwo bizi. Niko se sha, we witwa nde? Njyewe nitwa Kaboroza. Witwa? Kaboroza. Noneho waje kuboroza umukobwa wanjye? Oya, ntabwo namuboroza, ntabwo nje kumuboroza. Ah, izina ni irya muntu. Nanjye numirwa ikikuzanye hano muri uru rugo rwanjye. Mbonye inkoko iri hariya ku muhanda, ndavuga ni reka nze muyingurishe. Keza, hari inkoko dufite ahangaha? Oya, ntayo dufite. Iyo nkoko se arimo kuvuga Kabaroza iri hehe? Papa, sinzi aho yayikuye. Nako ni ihene nari mbonye iri kona hariya, ndavuga ni reka nze mbabaze ko ari iyanyu. Keza. Karame, papa. Hari ihene wigeze ubona ahangaha kene zacu bazimbye? Hari ihene wigeze ubona hano? Nta hene zihari. Nako ariko narinje no kubabaza ku bijyanye na interinete, kubagurisha interinete. Buriya interinete ya nijoro iba ihendutse cyane kurusha iyo ku manywa. Interinete? Yego, interinete. Interinete ni ibiki ese musore? Ubundi ukora mu biki, umara iki, ukora iki koko? Njyewe ndi umupolisi. Umupolisi? Nose Kaboro, kwambwiye ngo uri umuganga, iby'ubupolisi bije bite? Nyine njyewe ndi umuganga w'abapolisi, ndi umupolisi w'umuganga. Ese Kaboro, kuvuga ngo uri umupolisi, umupolisi ko agira ikimuranga, zana ikarita yawe turebe. Ikarita nayibagiwe. Ndi kubona nayibagiwe, buriya nayibagiriwe mu rugo. None se Kaboro, nimba uri muganga, basi nibura mbwira indwara imwe nibura waba uvura. Njyewe mvura indwara y'umutima. Umutima utese? Ngewe mvura indwara y'umutima. Ubu nanjye uwanjye ndumva uri hafi guhagarara. Ngo ugiye guhagarara kutawivuye? Muze kankubwize ukuri ntakubeshye, nari naje gutereta umukobwa wawe. Umukobwa wanjye? Nibyo igihe wahera ibyo nibyo binyoma byakuzanye mu rugo rwanjye? Nari nagutinye, ariko nkubwije ukuri. Ariko ubeshya nabi pe! Interinete y'ijoro, umupolisi, umuganga, ariko ubeshya nabi pe! Ngaha nimuteretane rero, nga njye mu nzu njye kubashakira teresifika y'abantu bakundanye y'abateretana. Hungame nigende. Ariko ndeba ndeba rwose ngiye kuzana seritifika y'abakundana. Mbega umusaza mwiza! Papa wawe ni umuntu mwiza cyane, nzamukunda. Ni ubwa mbere mbonye data uteye gutyo ku isi y'Imana. Nagiye mpura n'abakobwa gusanga bamwe bari imbwakazi, ariko wowe naraguhisemo mbona uri igitangaza. Neza. Wowe cyane rwose. None papa wawe shamana nzamugurira agasoda pe! Alibobo wagye paa bi pii dɛdo. I don't want peace. I want problems always. Koko? Eh?